Umupapa n'umama bavuye ku kazi, batashye, bageze mu rugo basanga umukozi yatetse, ashyira ibiryo ku meza, arigendera. Bati: "Ibiryo rero wasanga yashyizemo akantu." Banga kubirya, banza kubiha ipusi yabo kugira ngo nibirya igapfa ntibabirye. Hashize iminota 30. Ipusi. Oya nyine, babona ipusi ntabwo ipfuye. Baragenda barabirya. Bamaze kubirya, umuturanyi arababwira ngo uziko ya pusi yanjye ipfuye. Noneho ababwiye ko imaze bahita bavuga ngo ubu nitwe tugiye gukurikira. Okay, twihane, dusabane imbabazi z'ibyaha byose twakoze. Umugabo ati: "Burya rero wa murumuna wawe wavuye hano, yanda burya yari iyanjye." Umugore ati: "Ngo iki? Ndakwica." Ati: "Ariko tugiye gupfa n'ubundi nanjye ko mvuga." Ati: "Burya rero wa mugabo we, nanjye wa mwana wa gatatu si uwawe." Umugabo ati: "Ngo iki?" Mu gihe kirimo kuburana, umukozi araza. Ati: "Ubu ndabizi muracyari mu gahinda nyine k'ipusi yanyu." Ati: "Ko nyine imodoka yayigonze." Airtel, iwacu igisubizo.